abanuzi bafite timu yego y'abakomisiyoneri baba no munsengera apfa gufata telefone wahamagara umuntu ntarasenga ntazi witwa nde atera bashekere atenda kureba atenda kubonye hashirakanye undagamagara abantu 300 bose bagutelefona uhita barebera buze ufite radari ukoresha drone ukoresha iki abantu je twakuranye hano mwitore bose generation yanjye abatari ba pasteli ni ba bishop abatari ba bishop ni ba profete umuntu arajya ku musozi yavuga mu ndimi ngo ndi profete ndugu yango iriya ni titre umuntu bakagenda bakamutekinika bakamukura musanze bakamushira prudence mu mufuka yagera bakamurondora ngo imana yamubonye umuntu baramuhagurukije ngo ngo yahantu busambanye kandi n'umukobwa mwiza uraho ngaho cyambere bamwiciye ubukwe sibyo nta muntu zamuterete yabonye ari indaya icya kabiri haribo nateze irara abanyantege nyeye bari maho hagira umuntu uvuga ati ngera nimero w'uroroshye ntabwo bigoye kandi uwo muntu yari yashaje kugira gute guterana ariko atahanye intege nkeye kubera iki ntabwo abantu bavuze Yesu ntibavuze Kristo buhora Genda saburatsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi urugendo ruhire reka nizere ko abadukurikiye bari mu bice bitandukanye mukomeza kugubwa neza cyane Imana ikomeze kubarinda dukomeje urugendo rwacu dushimira abo turi kumwe muri rwa rugendo umunsi ku munsi nitwa Samugakire ndi kumwe na Jerry cyangwa se Rwanda Gospel Show ku buhanga bw'amajwi ndetse n'amashusho abantu turi kumwe mu rugendo ntago nabura kukubwira ko byaba byiza unyarukiye kwa mwarimu Clément mu minsi ine gusa ukabubonye provisoire kandi ukishyura wamaze kuyibona iminsi 15 n'iminsi 30 babasha kuguha uruhushya rwa burundu cyangwa se definitive umuhamagara kuri 0788 3722 bamwita mwari mukrema akorera Nyamirambo munsi ya tapi rouge sugira yes ashimwe yes imbazwa salam ariko nta sinzi nta wundi muntu bita nta wundi musugira ubaho oya baho basugira benshi nizina sugira Steven sugira Ernest ntabaho eh nawe abaho ari nabasugira Deo nabasugira Jessica ne basugira ni benshi harabandi bamwivuga butumwa eh mwivuga butumwa nzi bashobora kuba babamo nabazi ariko ahubwo abonzi baba mwivuga butumwa ni ba Steven ah ba Steven yego umeze neza shasamu ndashima Imana ariko nirihe banga ufite ryo guhurura umujene narindi ni ufite fresh air guhurura umujende kuko narinjye kuvuga nk'aba bana bajya bavuga ngo kera ngo twavuye mu cyaro tugufana ni nanjye kera nari umufana wawe ndi umwana muto Imana ishimwe none dore nashaje imbere yawe nabanga no kwiyitaho gutuza ibintu by'imyitozo nyine raho gakora ka siporo yego kuva umurimo w'Imana umaze mu imyaka ingahe hari ubwo igera muri 20 yego ubibaye 20 20 zuzura mu kwa 12 yego wivuga uhamagawe yego ivuga mbatijwe ubatijwe nahise ntangira kuvuga ubutumwa wahise wuzura n'umwuka wera cyane nibyo ushaka kubuvuka hahandi abantu buzurira umwuka wera ariko njyewe warancitse sinzi ahantu nanyuze hari umuntu ari kumbwira ngo abantu b'icyangugu ngo yo bazi Kigali ngo bakanyura muri Nyungwe hari ahantu buzurira umwuka wera ibyo ntabwo ari byo ntabwo ari byo ahubwo buri hantu hose wahaye Imana umwanya n'umutima wawuhuzurira kuko umwuka wera wera hose icyarimwe ahubwo nyine abantu bahariya kubera ibihe by'ububyutse byahabaye abantu nyine barabibitiriye cyane ariko ahantu hose mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka Imana iramwemera urabona muri ibi bihe turimo iyo ubirebye ukagereranya na kera urabona umwuka wera abantu bagikunda kuwuzura nka mbere hari ububyutse burahari ahubwo buruta bwa kera ahubwo buriya abantu benshi bajya batekereza ntabwo umwuka wera abasivirize uko Imana yari iri kera uko umwuka yari ari kera n'uyu munsi niko ari ahubwo kubera ko abantu benshi bagiye bagira nk'agahuge muri bo buriya iyo umuntu yaguye agira ngo abandi nabo baraguye iyo umuntu ari mu ntege nke agira ngo abantu bose ubibajije umuntu utari ko se twe butagiye gusenga ngo hari abantu se bagisenga babaho ibyo byabaye ku mugabo witwa Eliya muri Bibiliya umunsi ahunga umugore witwa Yezebeli buriya nta muntu utagira intege nkeya Eliya wari wamanuye umuriro yahagaritse imvura imyaka 3 n'igice
yatunze umupfakazi iyo myaka yose ariko ibaruwa y'umugore witwa Izabeli ituma yirukanka arahunga ngo ageze munsi y'igiti cy'umurotemu yisabira gupfa Imana yamubwira iti urakora iki hano kuko yakaba yari mu murimo ariko none ari munsi y'igiti aravuga ngo ni njye muhanuzi usigaye abandi bose barapfuye Imana yamubwira iti reka hari ibindi bihumbi birindwi bitarapfukamira Bayali rero hari abandi bantu mu ibanga ry'ubumana baba hari Imana ihagurutse ikindi ntabwo twavuga ngo ntabwo byutse buhari kandi ari bwo dufite amatorero menshi ubyutse burahari ahubwo biterwa nyine n'umunyamwuka ku giti cye ariko tugere reka twivugire muri ADPR kuko niryo torero nabatirijwemo wenda mfite na byinshi naba ndiziho twabonaga ukuntu kera muri ADPR basenga cyane cyane katurije mu byumba by'amasengesho umuntu yaba yasambanye bakamunyuza mu idirishya ariko ubu ngubu umuntu aricaraga timaza mu rusengero ribu yari taraza ribu yari taraza ugusabanyiriza mu ruhame ni cyajyanwa n'amategeko ushobora no kubibona ariko ntubyemerewe babyita gusabanyiriza mu ruhame hari ingingo igihana no kuvuga ngo buriya erega buriya na nubwo agakiza ari mituweli agakiza ni individuweli ubundi umuntu ajya kumenya ibyaha byanjye niwe ubimbabarira umuntu ajya kunterura ngo umwuka aramunize ngo nanjugunye hanze izo gusanze umuntu akurusha imbaraga wamukizwa n'iki biriya nyine byabaga urabona buriya umwuka wera agomba no kujyana n'ubwenge kuko bibiliya iravuga ngo ubundi igipimo cy'umwuka wera si umuntu agaruka kuvuga mu ndimi kiriya ni ikimenyetso cy'umwuka wera igipimo cy'umwuka wera ni ubwenge buriya umuntu ashobora kuvuga ugahita umenya niba ari umunyamwuka cyangwa ari umuntu ushakisha niba Imana ikweretse intege nke ya za Sama si ngombwa ngo abantu bose babimenye genda usange Sama ubwo uti Imana yangendereye bibiliya iravuga ngo mubwire nashaka azareke kubyumva nuba natumvise ureba abandi bantu nka babiri mu muhugure nka mweneso ariko uzajya kubona ubona umuntu mwatabyumva mubone kumuteza itorero itorero naryo kandi ntabwo rigomba kubimwemeza ni ukumubwira gusa turabona ibyo twizera atari byo cyizera ibyiza wakomeza ibyawe ariko buriya agakiza ni individuweli rero kiriya gihe habaga harimo nyine no kudasobanukirwa cyane cyane rega buriya abantu benshi ba kera ntabwo bari barize kandi buriya Imana ikorana n'umuntu ikurikije kapasite ntabwo Imana ishobora gukoresha ibintu birenze ibyo utekereza sibyo hari ibintu by'ibyanditswe abantu bafata nabi Yesu yaravuze ngo abigishwa se ngo bari barize yaravuze ngo umwuka wera naza azabigisha niyo mpamvu wajyaga kubona ukabona umuntu icyango gwavuze mu giheburayo akavuga mu gihinde atarigeze ajya kwishura abantu bakavuga ati Imana yari iri hano naho hano dufite abantu nyine baraza bose bakazivugira rimwe bari naho bazigisha abantu bakazifata mu mutwe indimi atari bino byigisha ibiswahili n'ibindi oya abantu bakigisha kuvuga mu ndimi z'impano z'umwuka umuntu akazisubira amati mwese musenge muvuge mu ndimi bakajya basubiramo ibyo avuga bose bakabifata ibyo bintu ejo hari umuntu twaganira ari kumbwira ngo ni bya bindi bajya bavuga ngo icyaha Imana yangurunuka ngo iyo umuntu avuze ngo imbaraga zawe ni ugutuka umwuka yego kubera ko ntaba yumva ibyo avuga kuko buriya iyo umuntu ari umunyamwuka iyo umuntu ari kuvuga baba yumva ibyo avuga noneho niyo mpamvu ubona hari igihe kigera akabisobanura ibyo yatubwiraga yavuganaga n'Imana kubera ko ubundi ururimi rushya ntabwo abadayimoni barwumva ni kode y'Imana imanukira ku muntu noneho umuntu akamenya ibyo abandi batamenya kumva ibyo batari kumva noneho akavugana n'uri kumubwira akabona kudusobanurira rero hari abandi bantu bo babyivugisha ugasanga bavuzemo n'amazina y'abadayimoni bavuzemo n'ibigirwamana mu kanwa kabo kubera iki ntabwo babihawe kuko hari abantu bitwa abanyamwuka ariko batarigeze buzura umwuka wera yego ko hari indimi numva zisa ukumva uko umuntu agiye mu ndimi n'undi ni ko nicyo kibazo nakubwiye nyine aba yazifashe ni repetisiyo kubera ko ururimi rw'umwuka umuntu aruhabwa mu gihe kandi agomba kuba yageze muri dimansiyo imukura mu isi mu buryo bw'umwuka akaba ajyanywe mu ijuru niba mpamvu azajya kubona ukabona umuntu arakubwiye ngo mvuye mu iyerekwa ntabwo yari ahari aba ari kumva ibyo njye numva akabona ibyo njye nabona ariko uzajya kubona ubona umuntu aravuze ati mwese muhaguruke dusenge mu ndimi bose bazifate mu mutwe sibyo zero nta kintu zitwaye abadayimoni baba barazimenyereye bazizi ko ari izanyu mwivugira ariko yari ururimi rw'umwuka wera tujye tuvugisha ukuri Sama hari abantu bavuga hari amasengesho ujyamo umwuka wera akamanuka ukumva uhinze umushyitsi nta n'umuntu ukwiyanishije ugahaguruka avuga uti hari ibintu numvise ukajya wumva ikirere cyo mu mana cyaje hatajemo iterabwoba ibintu biri aho ngaho wenda tuzagira igihe dukore ku kiganiro kijyanye n'impano n'ibindi
ariko nyine warumbajije kubijyanye n'ububyutse dufite muri kino gihe uko ibintu bigenda biba byinshi ku isoko niko na quantité igenda igabanyuka na sorry carité quantité yiyongera rero dufite amatorero menshi ariko abantu benshi bayabonamo quantité kurusha carité yego irivuga butumwa niyo mpamvu abantu barigereranya n'irya kera bakavuga ngo nibe na kera yego urakoze cyane urumwe mu bantu babwirije social media zitaraza radio dufite nkeya mu Rwanda bigoranye kugira ngo ushobore kubwiriza ikigari ibyo wabwirije bigere cyangwa ngo nabyibuka ari abantu benshi bacuruzaga ubuhamya ku masede oya sede zaje nyuma twe twabanje kuri cassette kuri cassette tuzikorera kwa safari zake no kuri ADPR mu gakinje isoko y'ubugingo ndabyibuka ko icyo gihe ubuhamya bwa barisa eh bwabaga buri kuri cassette bagiye agiye kuzimu bura nuko n'umuntu bitate bose babireba nawe afite ukuntu nawe yarecordingiye kuri cassette yego buriya zira cassette rero kono byari bigoye sana urabinyibukije wajyaga muri studio wibuka kugiye kuvuga ibintu by'Imana urabona ibintu by'Imana ari ukuntu tegura ari gukavuga ari nibindi byizana ubwo nta guhagarika ngo urabanza uruhukemo nta kweditinga nta byo gukata ubwo uko bigiye ni umugozi pakushize amasaha abiri yikaraga nta guhagarika ni nako bari codingaga indirimbo yego ariko wibuke abantu babaga babisengeye baraye mu butayu korari yasize abantu ikaza n'abantu hano gufata indirimbo hari abandi bari mu cyumba muri cave bari gusenga nuko nyine n'indirimbo zasohoka kumva ariko umunsi umuntu nyine arateranya agakora seje akongera kandi akabivanga kwiri gusenga ntabwo byihutirwa niyo mpamvu nyine ugenda ubona abamo ibintu bigenda bijya gusana bya bindi ariko ukabona atari byo neza yego ubu ngubu nari mbigereranyije n'ubu budufite imbuga nkoranyambaga nyinshi inabonye ikintu uretse na YouTube abantu benshi bahugiye kuri YouTube ariko nabonye hari urundi rubuga ruri kuza ikintu bita TikTok TikTok bari kuyisengeraho bari kuyihanuriraho ama live nabonye naho abavuga butumwa n'abakuzi b'Imana bari ku bari kujya hari benshi cyane umuntu akare bakavuga ngo niki ibi bintu byuko imbuga nkoranyambaga zabaye nyinshi cyane cyane tugendeye ku murimo w'Imana ni iki kintu byangije ni iki kintu byubatse ya turahera ku cyo byubatse byubatse nyine uburyo bwinshi bwo kugeza abantu byo isakaza butumwa urabona nk'icyo gihe nyine twatangaga message karangirira mu cyumba hore urimo ikarangirira muri church mwari murimo ukakora nka seminar y'ibyumweru nka bingahe ariko ikarangiriraho ariko buhabonetse uburyo byo wavugiye aha bishobora kugera ku isi yose ariko ibyo nanone byakuriye n'abadayimoni kuko ibintu byose satana bikoreramo n'Imana ikabikoreramo YouTube isigaye ifasha abantu benshi kwangiza umurimo w'Imana kwangiza ubwami bw'Imana byaba biturutse muri bene data cyangwa biturutse mu banyamahanga bandi aho abantu basigaye bavuga bati tugiye gupanga uriya mupasiteri tumusenye dukoresheje izi mbuga tugiye kubigira gutya uriya muririmbyi kazi tumurangize tugiye kubikora dutya muri ubwo buryo rero hagiye hazamo nyine muri teoloji babyita ngo ni gospel carrot abantu bazanye ibintu by'abadayimoni babyitirira iby'Imana akaba n'abandi nyine babikoresha muri wa murongo wivuga butumwa ryiza rero urumva hari ico byatanze mu buryo bwo gusakaza ivuga butumwa ijambo ry'Imana byamamaje ubutumwa ariko byateje n'ikibazo nanone ari akajagari kaje katabagaho kuko umuntu ubu nta gikenera gatuti yego umuntu avuga ati nzakora ibyo nishakiye bazantenge bapfa kuba baranyimitse pastorale ntabwo igivaho iyo umuntu yabaye pastor arinda yipfana n'ititiri ati ngiye nzajya njya kuri YouTube mugahirize hari umuntu wari kumbwira ngo kuba pastor runaka umuhazi runaka umuvuga butumwa runaka yamaze kugira YouTube channel ye akenshi biba byahabanye na nibyo twita ngo amavuta umwuka impano atangira kurwana no kuzamura views n'abasaba kandi byo ntiwabizamura uri mu masengesho nako bishoboka utatwitse ntago byazamuka kandi noneho uzasanga bazifite abenshi banasenye ibyo bavugaga kera ugasanga umuntu yatangiye ari mu murongo wo kuvuga ubutumwa yagera hagati akaba undi muntu yakibera agashaka gukomeza kwitwa umuhanuzi w'umunyamakuru ntago bishoboka arashaka kuba umuhanuzi ariko w'umunyamakuru ibintu zikuntu bigoranye ari buze gutekinika kugira ngo views zizamuke
kandi kugira ngo abantu batamutakarize icyizere ko yaguye ananyuze mahanure uzaye kubona ubona umuntu arivuguruza ibintu yavuze ejo aravuze imana yambwiye mu kandi kanya satani yari yanteye mu kandi kanya byaro gutwika mu kandi kanya ndogasanga na editorial line ibiriho buriya uzarebe nk'uburugendo online mufite ibintu mugenderaho hari umuntu utaye ikiganiro cyane na radio buryo kugira ngo ibone frequency niko bigenda rero icyo bita auditorial line umuntu eh ku muri urabona n'urusengero uri bara rugira ibyo rwibandaho twe nisa na mitima na wenda n'ububyutse twe no gusenga no guhanura twebwe ni ijambo ry'Imana nyine abantu bakamenya karite yanyu specialty yanyu ariko uzasanga nyine iyo byaje mu bwo buryo agenda hazamo nyine na ya mizisharira imera kugira ngo yangize ubutumwa bwiza ijambo mukunda dukunda kumva cyane ngo urabikora nka kwihorera ukibwira ko mpanye nawe ariko nzabishyira imbere yawe uko bikurikirana none aba bantu baza bavuga ngo irambwiye buri munsi iravuze umva kwivuze abizi neza ko atari yo yavuze akabivuga kabiri gatatu twebwe nyine ubwo tukambo urabona hari ukuntu hari ikintu nabonye abantu bari mu mana cyane bamera nk'ukuntu bubashye pasteri bubaha umuhanuzi ku buryo ashobora no kugutwara uko yishakiye ibyo no byanaza kubikubazaho ku buryo bwa bantu bakorerwa deliverance ugasanga harimo ihohoterwa harimo gusambanywa harimo ibiki byose bigendeye n'uburyo yubashye wa muntu uri kubimukorera avugana n'Imana yavuganye n'Imana ibyo bintu kubera ikibundi aba bantu Imana ibikomeza kubareka bagakomeza gutobanga umurimo wayo urakoze iki ni ikibazo abantu benshi bibaza ariko reka twibutse abantu ko Yesu agomba kwicara ku ntebe ebyiri intebe ya mbere yayicayeho ni nayo yicayeho ni intebe y'imbabazi rero Yesu ntabwo ubundi kera umuntu yakoraga ibyaha mu isezerano rya kera yapfiragaho umuntu utambye yajyaga mu ihema yahumanye ntagaruke umuntu agakora ibyaha urabiza mu butayu butaka bukabamira Imana ikica abantu bakubitishije imirabyo n'ibisate by'amabuye ariko mu gihe cya Yesu Imana itubonera muri Kristo ikatwita abakiranutse bizasobanuka rero Yesu nava ku ntebe y'imbabazi agiye ku ntebe y'imanza agiye guciraho abantu iteka ngo nibwo bazavuga ngo mwami mwami twahanuye mu izina ryawe twabwirizaga mu izina ryawe ngo avuge ngo mumve imbere mwabivumwe sinigeze mbamenya nicyo kibazo gihari Yesu yaravuze ngo bisarurwa n'ibyinshi abasaruzi ni bakeya urumva iyo ufite abakozi bakeya biragoye kubagabanya yego ikindi kibazo ngo tujya dukunda abantu bakunda kwitiranya amajwi hari umuntu wari kumira ngo ese kubera icyo abantu baza bavuga ngo Imana irambwiye muke munamenya ari Imana yamubwiye ikindi hari abantu bitewe n'ibihurimo ushobora kuba ari umuhanuzi mwiza uvugana n'Imana Imana ikoresha ukajya mu ntege nke satana akakwiba umugono kumva ijwi rya satani ukaza wiruka ngo umva kwivuze kandi ari ijwi rya satani ijwi rya satani ni ry'Imana ubundi avuga ibintu bitatu mu muntu avuga Imana akavuga satani akavuga n'ibitekerezo biturutse muri we n'abantu yego ijwi ry'Imana Bibiliya iravuga ngo rizimya ibirimi by'umuriro. Ubundi ikintu cya mbere kizakubwira ko Imana muvuganye. Nubwo inzu yawe yaba iri kuri cyamunara, uhita wumva ihumure. Kuko ni Imana ihumuriza imitima. Iyo Imana ivuganye nawe, wumva ihumure. Icya kabiri. Ntabwo Imana ivuga ibyakubayeho. Imana ivuga ibiri imbere, kuko ibyakubayeho nawe urabizi. Uzajya kubona n'abantu kubera kudasoma ijambo ry'Imana. Ngo ngiye kureba umuhanuzi ngo areba ngo areba ngo nibihishwe ngo nibiri mu mutima. Samo kukubwira ko wasambanye ubundi ntubizi kukubwira ibyo na satani yabimubwira kugira ngo akomeze akwereke uko ibyaha byawe byaremereye imbere y'Imana uri umunyantege nke umuntu akakubwira ngo inzu yawe iri kuri cyamunara rese ntubizi itangazo ryarasohotse uramanitse kuri banki umuntu arakubwiye ngo donc ugasanga umuntu agufitiye amakuru y'ibyakubayeho nawe uzi ubundi Imana ibiri kukubwira intsinzi bimeze bityo Samu ejo bizamera bityo noneho bene abo bantu bakunda ibyo bintu ngo byo kugira ngo babarondore babamenye akenshi baba ari abapagani kubera ko abapagani bizerera mu bimenyetso akavuga ati ejo saa sita ningira gutya nkabona bigenze gutya nzamenya ko Imana twavuganye ibyo ni iby'abantu batizera Imana none ikindi dufite abantu b'abakomisiyoneri abahanuzi bafite timu yego y'abakomisiyoneri baba no mu nsengero
abahanuzi b'abakomisiyoneri bakabipanga bakora gute bakaza bakavuga ati samazaza nsange kuri office ngusengere wenda nakubonye kuri YouTube nahandi wahagera akakubwira ati noneho uburyo mwabonanye yakubajije ibyo gusengera ibyifuzo byawe wabivuze akakubaza utuye abana bawe akazi ukora akakubwira ati rero Imana imbwiye ko izakubohoreje mu materaniro we uwo muntu agomba kumeka ingashuba ko waje cyajyari imbere yavuga mu ndimi akavuga ati hano hari umuntu witwa Samari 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 zamagahaguruka akakuvuga wese abantu bakarambarara bati profeta ra Imana yatubonye Imana yatubonye umuntu beruke ko yabesha n'abantu hari nabandi bantu rero babashakira abantu umuntu akavuga ati nzakuzanira witwa Sam afite ibibazo bini cyarahombye ariko asigaranye miliyoni enye samuca igitambo kesha atazayaguha nundi yahamutse wahagera wa muntu akamubwira ati ni runaka hari nabavuga nimero za telefone akazisomera mu bana akavuga ati nimero yawe heruka nakana ati ntabwo utuye mu bice by'imasaka ukavuga uti Imana yambonye se ko uyu mugabo ntamuzi kumbi hari abantu bafite timu bakora ibyo bintu urankurikiye none abantu niyo mpamvu uzajya kubona ko n'umuntu arakubwiye ngo ngenda zirutswe abahanuzi bandi y'ibyanjye babimaraho bansenyeye urugo nibo bagize gutya kubera iki bari bafite ijwi ry'amakuru bakura ahandi hantu hari abantu bagenda babaha amakuru za message umuntu akaba ari imbere bakamwandikira bati wamubonye ko sugira yahageze dore n'uriya w'inzo bumeze gutya wambaye gutya yahaguruka akakwagurutse ati ngo yahaguruka ibyo bintu byacanganyikishije abantu ni nayo mpamvu abapagani barimo bavuga bati twabwirwa n'icyo umuhanuzi w'ukuri n'utari ukuri cya mbere rero yego ijwi ryose ry'Imana rigomba kuba rihura n'ibyanditswe byera kandi umuntu wese atunze bibiliya akwiye kuba asoma ijambo ry'Imana kuko iyo udasoma barakuyobya umuntu agusobanurira ibyanditswe uko ashaka kandi uzasoma bibiliya ubishaka byanze bikunze wumvamo icyo Imana yavuganye nawe ijambo ry'Imana icya kabiri ni uko Imana ivuga ihumure umuntu agutera ubwoba hari yagiye kumeneka amaraso dore abana bari bagiye gupfa kumanuka ugiye gusara ibyawe biranyazwe umuntu agahita ahamuka iyo mana yica gusidakiza kandi bavuga ko ariko bahamagawe kandi Imana ivuga ngo tuyihungireho bahamagawe bate bahamagawe guhanura kuvuga Imana yica ibyago dore ikintu cyazanywe satani mwizi ni ukwica kwiba no kurimbura bibiri avuga ngo mukorera so satani umuntu uvuga ubutumwa bw'urupfu umuntu uvuga ubutumwa bw'intambara n'ibibazo gusa atavuga ubutumwa bw'ihumure n'amahoro ntabwo yamamaze inkuru ya Kristo kuko Kristo yaraje ngo zibone ubugingo kandi zibone bwinshi muri we adukiza indwara zose muri we adukiza imibabaro imibyimba ye arayidukirisha ni gute ngewe ushobora kumbwira ngo nzapfa ku wa gatatu kandi ibyo bizwi n'Imana gusa Imana niyimenya iminsi n'ibihe kuko niyo nyir'ibihe umuntu rero gufatira cyumba rageye mu cy'amasengesho umuntu umwe aravuga muhano muri Kigali ntago ngiyewe mu byukuri nari ngiyemo ngiye kwasengera nari ngiyemo barampaye invitation ngo haba hari abantu benshi uzazane kamera ufata iteraniro yego nari mpari muri ubwo buryo bw'akazi ariko mboneramo n'uwo mwanya wo gusenga nicara mu materaniro wari uyoboye amateraniro yaravugaga ngo abantu bafite inzaratsi muze mwihana abantu bakoresha inzaratsi abasomanye abasambanye ababeshya bagize ute yihanishaga mu byiciro noneho agashyiramo akantu ko gutira ubwoba ngo ndahe imbere y'Imana ko nimba udahagurutse wowe ugiye guhita muti ugiye guhita gukubitira mu marembo utashye kurahira ni icyaha ibyo nabyo birimo gutuka Imana ugahita ubona abantu bose ati kurahira gutyo nabyo birimo gutuka Imana kuko bibiliya ivuga ngo yego yanyu be yego nawe yibehoye buryo umuntu urarahira ngo ndagacika amaguru ndagapfusha abana ndahiye Imana ihoraho yumenya ko mfite kwizera gukeye abataragera ku rugero rwo guhishurirwa Kristo erega reka nkubwire iki kintu cyo buhanuza abantu batwumve neza nta muntu tuvuze turavuga muri rusange kuko ni ibintu abantu benshi bibaza uzajya kubona ubone aba bagabo ngo bakore ibitangaza wenda turivugira mu bindi bihugu turege kuvuga hano twivugire ku isi yose kuko abadukurikiye bari ku isi yose ugasanga ngo bahagurutse ibimuga abantu bamugaye ariko ugasanga buri gihe ahaguruka ababashyitse kandi twe dufite ibimuga hano tuzi bimuga y'igihe kirekire no mu Rwanda hari abari batangiye kubikora kuki batari abahagurutse ugasanga afite imbago 400 nta muntu n'umwe tuzi nyabugogo wahagurutse abo bashitsi nibo bakira gusa umuntu bakagenda bakamutekinika bakamukura Musanze bakamushyira prudence mu mufuka yahagera bakamurondora ngo Imana yamubonye ariko se ubundi ayo materaniro arimo ibimenyetso bya Satani amari icyabera uriya mwanya bamara baba bari gupromotinga imyuka mibi mwavuze Yesu
umuntu baramuhagurukije ngo ngo yano busambanye kandi n'umukobwa mwiza uraho ngaho cyambere bamwiciye ubukwe sibyo nta muntu zamuterete yabonye ari indaya icyakabiri harimo natezi rara abanyanege nyeye bari mawo hagira umuntu uvuga uti ngera nimero w'uroroshye ntabwo bigoye kandi uwo muntu yari yashaje kugira gute guterana ariko atahanye intege nkeye kubera iki ntabwo abantu bavuze Yesu ntibavuze Kristo buhora erega ba Paulo ntabwo yabwirirwaga abwira abantu asaba ugiye mu gakinjiro ugakoresha imbago ijana byananirana kagenda ukazikira imbere ntiduhaganye ko Imana itabikora itangaza byo birama ariko turimo turavuga ku bantu binjiye rwihishwa barimo bangiza umurimo ariko reka nkubaze njye mbanza kubwiriza mu bihugu bitandukanye yego ntekereza ko Rwanda ari cyo gihugu gishobora kuba kiri mu bya mbere kugira abaprofete benshi abantu njye twakuranye hano mu itore bose generasiyo yanjye abatari ba pasiteri ni ba bishopu abatari ba bishopu ni ba profete umuntu arajya ku musozi yavuga mu ndimi ngo ndi profete ndugu yangu iriya ni titre uyuhabwa nande kugira ngo umuntu ahabwe amavuta ya profesa agomba kuba ba mu kirere cyo kumva Imana ku rwego rw'ejuru ubuzima bwe bwose bugomba kuba busenga kuko Eliya yakusanije abahanuzi ba Bayali bose 850 na Ashera kuko bari barabeshye ngo Ashera urumva ngo ni Imana izana imvura ngo Bayali ni Imana izana umuriro bose arabateranya aravuga ngo reka mbaze amagare k'imvura Ashera nanirwe none nzamanura n'umuriro Bayali nayo nanirwe abantu bamenye ko Uwiteka ari we Mana bavuta atakiza n'ibicurane ubuse nta mu Rwanda nta mu profete dufite barahari benshi ari n'abari mu ibanga bataritwabo sibyo banasengera indwara zigakira natwe dufite abantu tujya gusengera ko nta muntu udakenera abahanuzi ntibakakubeshye buri hagakira hari umuntu nawe uvuga ati ko binyobeye wajya kubaza Imana tuza ahantu umuntu ajya agapfukama tuza abantu dushyira n'amaturo kambwira uti mukozi w'Imana nsengera kubera ko waransengeye bigenda bityo none dufite n'abakristo bazerera mu matorero bandangiye umunaha umuntu aherutse kumbwira ngo tujyane gusenga ngo hari umuhanuzi ngo imusha turagenda tugeze Kabuga baramubwira batereka reka wayobye harundi uri bwera mvura dukata imodoka tutageze imusha tugeze hari baramubwira bati hari uw'igihara wareba no mu gashishi ati n'agashishi kari munsi y'urutare samu twatashye tudasenze tuzerera gusa ngo bamubwira ngo haje ndukaze ngo urebamo ngo bikomeye urumva rero abantu benshi bari no kugusha abahanuzi muri ubu buryo barajya kureba umuhanuzi nk'abagiye kuraguza mu gitondo kwa profete saa cyenda kwa profete none profete nawe kugira ngo atabereka ko yashiriwe yaguye agahita babesha ibintu aya naho bakura gutekinika bashaka amakuru bya bindi bati ndebera mu kuzima ndebera bimeze bite ati rwose mpa amakuru none ubwo utumyagira rajya kugushakira amakuru kuko we ntayo yari afite yo mu ijuru ati nibagenda n'abahanuriye baragira ngo sindi umuhanuzi kandi abantu baje kwa profete ibyo nibyo bitumye ubu byutse bunabura kuko ni igitangaza kimwe kibaye mu mwaka umwe gishobora kwemeza umurenge wose abantu bakavuga ati Uwiteka ni we Mana ariko twebwe ariko reka nkubwire twakuriye mu nsengero n'abadukurikiye benshi barabizi hari nuko twasengaga iminsi irindwi tukayisoza Imana itavuze twumvise ijambo twaririmbye tugatahana ubu byutse tugatangira indi itatu ariko ubu none wagira ngo ni FM frequency umuntu abahindura apfa gufata telefone wahamagara umuntu ntarasenga ntazi witwa nde ati raba sheketere ati ndakureba ati ndakubonye hashirakanye undagamaga abantu 300 bose bagutelefona uhita ubarebera ufite radari ukoresha drone ukoresha iki ibyo rero nibyo bitumye uyu mwuga uyu murimo w'Imana abantu bawukerensa bakawufata nk'uraho ibyo ni nabyo bizamo bya bintu byo kuvuga aterekanya bakuremo hakiri kare akakubwira ati dore kugira ngo umwana wawe akire birasaba iki biransaba ko kugira ku musozi ifoto yawe bayihambya ifoto yawe nkubaza ikintu kimwe iri kuri profile ifoto yawe iri kuri Facebook nta hantu itari umuntu kuyifata akayimanura mu mazi akayitaburura agafotora si ibintu bisanzwe ibyo n'abapfumu ntibabikora rero abantu bamenye ko ubuhanuzi bw'ukuri buza mu ijambo ry'Imana no kugira ibihe byiza byo mu mutima ugafashwa reka Imana yanakwibwirira mu nzozi Imana yanagusura simakanye ko itatuma abahanuzi ariko ishobora no gutuma umuhanuzi yavuga ibintu ukumva umutima urabyizera ukumva umutima urabyakira none dufite abantu aza gusengera kwa Sugira utahanura agahita araragiye kwa Gakire Gakire yavuga ibinyuranye n'ibyo nge navuze ugasanga umuntu abayeho abaye murunga bangabo aravuze Imana se niyo twavuganye cyangwa ntabwo ariyo ariko ubundi ubuzima bwa Gikristo butugomba kuzuzwa cyane gutungwa n'ijambo ry'Imana kuba umuntu yarakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo
Ibi bintu rero urabivuga nkabyumva harimo nabandi babyumva ariko ntukaje twirengagiza ko dufite abantu baba bagikizwa abana mu gakiza yego abatazi ibintu iyo bivana iyo bijya yakubitanye naka kavuyo twavugaga biramucanga canga rimwe na rimwe bikaba byana tumavuga ati tu nubundi ndabona babandi bari babirimo nabo ari abanyakavuyo ibi bintu we nabyo kuvuga ngo nguracunguza ukamenya ngo uyu muntu se ni Imana imutumye ese ibyo avuga ni amaranga mutima ese ni ijwi rya Satani ibyo bintu akenshi abantu batamenyereye bakiri batoye bikunda kubacanga cyangwa se bikunda kubabera urujijo hakorwa iki urakoze icyo kibazo kiranumvikana ko nabantu benshi dusengera barakibaza ubundi Paul yaravuze ngo iyo umwana iyo umuntu akiri umwana ngo aramizwa mata kuko ntabwo aba yari yagashoboye kuba yarya ibyo kurya bikomeye iyo umuntu ari umwana rero umwana wese agomba kugira umubyeyi dufite abakristo bakizwa ariko nibagira itorero babarizwamo umuntu akavuga ati njye narakijijwe nihaniye ahangaha nasengewe na runaka ariko ugasanga adafite ahantu ateranira ahantu abarizwa icya mbere ntushobora gukura mu gakiza udafite itorero ubarizwamo iyo uzerera uvoma ibiroha uhinduka umuntu nyine uraho winzererezi mu buryo bw'umwuka kuko igihe cyose udafite itorero wizereramo ubarizwamo ntumenya uko urugendo rw'agakiza rukurikiranwa icya kabiri ugomba kuba ufite umushumba ukureberera nk'umubyeyi Paul yandikiye abakore navuga ngo nubwo mwagira ababayobora inzovu ariko ntimwagira baso benshi kuba ufite abapasiteri 10 ukurikira kuri YouTube bagufasha bagusengera ariko ntabwo bakubera baso ntabwo bakubyara ugomba kugira umubyeyi wawe wo mu mwuka umuntu muganira ukamubwira ibibazo wagize ukamubwira ibintu udasobanukiwe mu ijambo ukamubwira ibintu tumva mu buryo bwa Bibiliya akagufasha akagusengera akaguhugura byaba na ngombwa akagucaha ukabye umubwira uti ko numva ibintu bimeze bitya ko numva ibintu bisobanukirwa ko bampanuriye ibintu naka yambwiye ibi bimeze bite kuko iyo udafite uyu mubyeyi wo mu mwuka urirera kandi iyo umuntu yireze muzabicunga umuntu wese wakuriye ku muhanda agira ibimenyetso by'uko yabayeho mayibobo umuntu wese ubaye mu nsengero nyinshi atagira urusengero abarizwamo akura ari nka mayibobo mu buryo bw'umwuka ibintu byose afatirana avuga ibitavugwa akora ibidakorwa agenda uko bitagendwa nicyo kibazo dufite kwaba bahanuzi urabona Elisa yarafite ishuri ry'abahanuzi umuntu rwose aragira impano akanereka ibintu bikaba kubera kwishyiraho ya titre no kuremera no kwambara imisaraba na za shenete ziriho amazahabu y'imisaraba n'ibindi by'imiringa abantu bagahita bavuga baturiya muntu ni umuhanuzi usanga umuntu afite za bodyguard ngo yahanuye ngo ibintu biraba kandi biravuga ngo nimubona bibaye mujye muvuga ngo ntaba ari twe izina ryawe ari ryo rihabwa icyubahiro rero umuntu kugira ngo akomere mu gakiza rimwe agomba kugira itorero yizereramo icya kabiri agomba kugira umubyeyi mu mwuka umurera umutegura akakureba akavuga ati gakire ageze ku rwego rwo kubona gatuta akavuga gakire ageze ku rwego rwo kuba yakwigisha iteraniro abana kubyuka mu gitondo ngo kuko ngo nahanuye ngo ngiye gukora YouTube channel ngo kuko ngo nahanuye ngo misemba pastor ngo kuko ngo nahanuye ngo mbaye bishop ibyo bintu bigira ingendo nuko bikorwa rero iyo utara utagize umuntu kuyobora ukubyara mu buryo bw'umwuka urirera nyine niyo wava cya kibazo cya ryari ariko niba ufite pasiteri wawe bakaguhanura ibintu ukumva bitumvikana ukumva ari ibintu udasobanukirwa mwegera umubwira uti n'umubyeyi nagiye gusengera aha nabambwiye gutya se bihuye n'iki uzajya kubona umuntu arakubwiye ngo ngiye ngo umuntu yari amanuriye ngo muhe icyacumi ntabwo ari byo icyacumi ntabwo ari ituro ry'abahanuzi icyacumi ni ituro ry'abatambyi baba mu nzu y'imana bakora imirimo y'imana abatambyi ni pasiteri wawe ugushumba barahari benshi kuko bibiliya ubundi pasiteri wawe ni umuntu wakubyaje ubutumwa akakubatiza akagushyingira bibiliya kivuga ko aba ari abantu bataba bafite indi mirimo barahari ariko barahari kubona pasiteri udafite botike cyangwa udafite oya barahari akandi ka business barahari barahari ariko wenda twe gutinda kuri ibyo bashobora no kubigira mu ibanga ryabo ariko bakora za ya mirimo ya gitambye tugibona umuntu wakubatiza umuntu wagushingira umuntu wagushinguza wapfuye uwo umuntu wakwiye cya 10 cy'ibyo wungutse niba umuhanuza gusengeye ugafashwa mu hituro ryo kumu blessing umuhesha umugisha nabyo biremewe ariko ugomba kugira ahantu barizwa bakurikirana ubuzima bwawe bw'umwuka nicyo twashaka kumenyesha urakoze cyane
reka dusoreze kuri kinyiki mukanya wavuze ngo dufite abantu benshi cyane babaye komisioneri mu buhanuzi ku murimo w'Imana kandi wenda reka tuvuge ko aribo benshi baza muri social media nitubita benshi twaba tubeshye koko turacyafite bya 2000 itarafuka miraba yaye yego ubwo biri muri babandi bazima ibi bintu nibyo nahereye kare nkubwira ndi kubona ko hari ikintu byangije ku murimo w'Imana kuko njyewe nk'igihe maze kuri YouTube ntago ariko byatangiye byatangiye dukoresha umuntu buhamya cyangwa umuntu akaza akabwiriza ijambo ry'Imana bigafasha abantu ubu ngubu ntago nta bantu bari kukumva ikibwiriza ubuhamya usigaye ubushyira umuntu wese akumva ko ari ubutekanikano umuntu asigaza akabwiriza ukabona muri comment ngo to ngo numwe nababandi byakuyeho icyizere ku bantu arakorwa iki muri bya 2007 bitari byapfukamira bayari tugifite bakiri bazima kugira ngo byibuze aribo bantu tubona kuko abantu benshi bayobotse aba bateknisiye bayobotse aba bakomisiyoneri ugasanga babandi twivugiraga bari hari abatuje batihaye ayo matitre yo profete kandi ari abaprofete bahari batazi yego buriya rero icyambere iyi Imana igutumye guha ubushobozi Imana yabwiye Mose aramubwira ngo haguruka ujye kwa Farawo Mose arayibwira ngo ntumanye nandi niki kizanyemeza kuntumye Imana iramubwira ngo fata inkoni nzabana nawe kandi Aaron arahari ikindi Bibiliya iravuga ngo mubabwire bashobora kumva cyane bumve ko arabo muzi y'abagome ngariko bazamenya ko umuhanuzi yarari muri bo nabwo ibintu bishobora kwivangura Kristo atarahishura itorero rye ibyo byo bizagumaho ariko icyo nabwira bya 2007 nta gucika intege Bibiliya iravuga ngo haramutse habonetse umuntu umwe agahagarara mu cyuho ngo Imana yakize igihugu ntabwo ubwinshi bw'abantu mu Kinyarwanda baravuga ngo ubwinshi bw'amasaka bw'uburo sinzi ko bavuga yego abantu bake bafite karite bashobora kuganza ya kantite icyo kirashoboka kandi ijambo ry'Imana rikamamara rikagira ububasha ikindi nyine ni ukubwira abantu badukurikira bakujya banakoresha logique hari ibintu bigomba kumvikana ngira nk'ibintu nka bitatu cyangwa nka bitanu biranga aba bakomisiyoneri abantu zabo batekerisiye cyangwa abantu icambere yego icambere nuko baba bafite amakuru yawe nawe wigizeho ku buryo umuntu abanza akakumenya wese akakuvuga neza nk'umuntu ukuzi icya kabiri ni iterabwoba nudakora ibi umuntu akagenda agafata ibintu akabitega iwawe akaza akabitaburura kandi bakavuga bati byari bigiye kugenda gutya iterabwoba ni Imana yihumure Imana ni Imana ihumuriza abantu icya gatatu ni ukugusaba ibitambo muri rya terabwoba nudakora ibi biragenda gutya kugira ngo dusenge bigende bitya urasabwa gukora ibi ibi nibi bo ibyo bintu byose wenda tuzagenda tubisesengura tubiganira ariko ni nk'ibyo bitatu umuntu yavuga ni ukuba hari amakuru yawe afitwe n'abantu bashobora kuba bakuzi cyane icya kabiri ni iterabwoba rikoreshwa icya gatatu ni ibiguzi usabwa bo ijambo ry'Imana ntabwo ricuruzwa cyakora umuntu ashobora kuri gushyigikira kugira ngo rigere kuri kuko ubutumwa ni ubuhanuzi arahinga aracuruza arakora arasenga yamamaza ubutumwa arambara ararya kuko ntabwo abaho nk'abandi bakoze ibimwe nyine nibyo twavugaga uwo muntu ahanuye wowe ugakorwaho Imana ukumvira kugendereye kumuhesha umugisha ntabwo ari ikibazo ntabwo ari itegeko muze mwese mutawumuhesheje yabaho oya ntabwo habura abantu ko nakubwiye ko Imana igutumye itabura abantu bagubushobozi Eliya yatunzwe n'umupfakazi w'i Sarafati sibyo Elisa Namani yamuhaye ibiguzara nabyanga aramubwira ati guma ni feza zawe urumva rero abantu gukorera Imana ntawe bibabujije ariko nibashyigikira ahantu hari ubutaka bwera imbuto yamera niba umuntu yamamaza ijambo ry'Imana mukaba mubizi ko ari ijambo ry'Imana ni gute mutamushyigikira umuntu agatanga amafaranga bamubwiye ngo kugira ngo adacika ukuguru ngo kugira ngo mu nzu ye ngo adasohoka serikeye ngo utanga ibi nibi urupfu ruramutse rugurwa bro nta muntu utayatanga si byo nshuti yanjye samba umuntu aramutse amenya itariki azapfira akamenya ko babigura umuntu wese yagurisha n'isamba tubwira abantu ijambo ry'Imana rero ikibazo kinari ntabwo tubwira abantu Kristo ubwiye abantu Yesu yakora imirimo Yesu yambitse abantu Yesu agaburiye abantu Yesu ageze abantu bakomeye Yesu atanze icyubahiro nta muntu wakoreye Imana neza Imana itazamuye so rero abantu harimo nyine kuba gukebura itorero bene data abandi ndetse no kubwira abo bantu no kubwira abo bantu ko igihe kigeze kugira ngo Imana
yigaragarize mu bwoko bwayo ariko byanze bikunze Eliya nagaragara muri bya 2007 abahanuzi ba Bayali bazamenyekana n'abahanuzi ba Shera Imana izasubirisha umuriro ni abantu bazayoboka yego ni byiza cyane urakoze Imana igumugisha ku busobanuro ibintu byinshi ariko none hari ukuntu nkuko dushyiraho umuntu nkawe ubuki basha gusengera abantu ugasanga ntubona umwanya wo gufata telefone bitewe n'abantu benshi baba baguhamagara na wa muntu wafashe nimero ya wenda kugira ngo musengane ugasanga nakubonye kuko nimero yawe kuyishyiraho ni kimwe no kusengera abantu ni ikindi ko hari ukuntu njya nshyiraho nka nimero y'umuntu ugasanga ibantu umuntu arambiye ati uyu muntu wawe wazanye ko atafata telefone bimeze bite ugerageza guhuwa abantu umwanya cyane none se nushobora kuvuga ubutumwa ngo umenye ko bwakoze utumvise ababugenewe umwanya turawufite kandi mwinshi kugira ngo tubane nawe abantu nimero yabo ya telefone turaza no kwishyira hejuru kuri iki kiganiro yego 0785 596 68 0785 596 68 yego sugira urakoze Imana iguhe umugisha ikurinde ndetse n'abantu bagiye gukurikira iki kiganiro Imana ibahe kugira ibyo bakuramo bizima ibiryo by'umwuka babivume muri iki kiganiro amena urakoze cyane